bakunzi ba Space Corp mwongeye kwirirwa neza mahoro y'Imana bane namwe. Twaba tugarutse uyu munsi kugira ngo twige ndetse uyu munsi twaba turiganire ku kintu bita database ndetse n'uburyo ikoreshwa umunsi ku munsi. So database igira operation bita mu mpine CRUD, which stand for create. This is C, irasibwa create. Then we have error, which is say read. We have U, which say update, and D, which say delete. So izi nizo most operations zikoreshwa muri database. Uyu munsi rero tukaba turi buganire kuri database, tuganire uburyo ikoreshwa umunsi ku munsi, tuganire akamaro kayo, tuganire impamvu ugomba kuba uyu munsi wicaranye ubumenyi ku creatinga no gukoresha database. Hanyuma ikindi turi buganireho ni uburyo ikoreshwa ndetse tunarebe uburyo ikora, uburyo wayikorera ubwawe mu rugo ndetse ukaba wabasha kugira gute kujya uyikorera umunsi ku munsi, ukaba wakoresha database mu buzima bwawe umunsi ku munsi. Akaba aricyo uyu munsi turi buze kuganiraho, aho tugenda tuganira ku bumenyi bw'ikoranabuhanga, waba warize ikoranabuhanga mu buzima busanzwe cyangwa se uri umuntu usanzwe ushaka kurimenya. Si ngombwa ngo barize ikoranabuhanga kuko uyu munsi iyo tugiye kwiga ntago bisaba ubumenyi buhambaye, nawe bitewe n'ibyo wize ariko ukeneye kuba wakoresha ububiko bwizewe ndetse bijyanye n'igihe, wakoresha database ndetse uyu munsi nibyo tugiye kwiga. So database rero mu magambo make, database ni iki? Database is a collection of data, ni ukuvuga ngo ni uruhererekane rw'amakuru abitse mu buryo bw'ikoranabuhanga, that is stored electronically muri machine yawe, so that it can be accessed, kugira ngo ajye aba accessed byoroshye, uyagereho nyine bikoroheye, ubashe kuyakoresha managing ndetse ube wanayahindura umunsi ku munsi, ndetse aya makuru bayagufasha mu byo twita isesengura rishingiye ku makuru yizewe. So a database is an organized collection of data that is stored electronically in a computer system so that it can be easily accessed and updated as well as analyzed on a daily basis. So example cyangwa se ingero mu buzima busanzwe dukoresha mu database, ikoreshwa mu mashuri, ikoreshwa mu bucuruzi, ikoreshwa mu mabanki, ikoreshwa mu gucuruza online, ikoreshwa mu bitaro. Ni ukuvuga ngo uyu munsi twicaranye umunsi ku munsi, database ni ingenzi kuko ari uburyo bubika amakuru kandi akaba yagufasha gufata icyemezo gishingiye ku makuru yizewe. Now haba iki noneho uyu munsi wicaye aho ngaho utazi gukora database, utazi gukoresha database, sibyo? Hari uburyo bwo kubika amakuru wifashishije impapuro, ariko ubwo buryo akenshi ntibwizewe kuko akenshi izo mpapuro usanga wazishyize ahantu utibuka, usanga amakuru washyizeho agenda yisubiramo. Ikaba ariyo mpamvu rero iyo ukoresheje database amakuru amwe n'amwe uyabika neza kandi akaba yagira gute yamara igihe kirekire. So iyo udafite rero database skills cyangwa se udafite database mu buzima bwa buri munsi, ugira icyo bita kubura amakuru. Data would be lost easily. Wabura amakuru mu buryo bworoshye. Tuvuge wandika ku mpapuro uyu munsi ushobora kurushyira ahantu ukarwibagirwa, usaba kugenda wenda warwitwaje ukavuga ngo reka ngendane urupapuro rubitse amakuru runaka, wagera ahantu ukarwibagirwa, we are human, ushobora kurwibagirwa. Icyo gihe rero umva ko amakuru afite kuri urwo rupapuro byoroshye kuba wayatakaza. Tukagira noneho searching information which will be slow. Urumva impapuro 2000 gushaka amakuru ugenda urupapuro rumwe ku rundi bisamu how tiresome, bikaba bigorana rero, bikaba byagorana. System will be chaotic bivuze ngo ushobora kugira ikibazo nyine kuko urumva niba ufite ibintu byinshi biri range ahantu, ikintu kimwe gushaka ikintu kimwe ku kindi biragorana. Then no automation, ni ukuvuga ngo nyine ntabwo ibintu biri automatique. Hanyuma then digital service, no digital service, ni ukuvuga ngo ibijyanye na serivisi zijyanye n'ikoranabuhanga cyangwa se ibintu bijyanye n'ikoranabuhanga hano ntabwo babikinze gute, ntabwo babigishobotse. So database are a backbone of all digital system. Digital system zose dukoresha uyu munsi, Facebook, YouTube, TikTok, izi system zose mukoresha uyu munsi ku munsi zibika amakuru. Aya makuru rero nta handi ziyabika kuko ziyabika umunsi ku munsi kandi zikayabika muri database ziba zarakozwe na ba nyirazo. Now
Why would someone need skills in developing a database? Kubera iki uyu munsi ukenewe, wowe uyu munsi uri kureba ino video, kubera iki ukenewe kuba ufite skills muri database? So because database is a new fuel of digital world. Uyu munsi tuvugana amakuru nicyo cyambere. Njya numva bavuga ngo amakuru ngo cyane cyambere ni amakuru. So amakuru rero niyo essence y'uyu munsi. Kuba ufite amakuru bigufasha kuba warusha mugenzi wawe, ukaba watera imbere kumurusha. Nk'urugero wenda nko mu bucuruzi, bitewe no kugenda ubika amakuru ku munsi, uruta wa muntu utabika amakuru umunsi ku munsi. Bivuze iki? Uyu munsi niba ncuruza wenda amakompiyuta, nkacuruza accessories n'iki, nshobora kubika amakuru umunsi ku munsi, nyuma y'ukwezi runaka nkaba namenya ngo aya makuru nabitse abashe kumpa iki gisobanuro. Igisobanuro ndi kuvuga aha ngaha ni ikihe? Wenda abashije kumbwira yuko hari item cyangwa se igicuruzwa mfite mu bicuruzwa byanjye gikundwa cyane kurusha ibindi. Ibyo nzabikura muri database, kubera ko nzajya coding amakuru y'ikintu nacuruje umunsi ku munsi. Bivuze iki? Niba ncuruje nkabona yuko accessories runaka ari igenda cyane, ubutari njya kurangura niyo nzibandaho paraporo izitagenda cyane. Ibyo rero mbikura mu makuru nahawe n'ububiko mba narakoze bwo database uyu munsi turi kuganiraho. So organization don't just rely on the data, they need people now who can design, manage, secure and use the database properly. Uvuga ngo uyu munsi ibigo bikeneye abantu bafite ubumenyi ku bijyanye no gukora ububiko, gukora izi database nko ndi kubivugaho, kuba ushobora kuba designinga, kuba ushobora kuba wanamanaginga, kuba wamenya umutekano wayo ndetse ukaba wanashobora no kuyikoresha. Usibye ko ahangaha niyongera icyo bita data analytics, ukaba umenya kuba wasesengura amakuru noneho ari muri bwa bubiko bwawe. Ibyo nandi kuvuga ko ushobora kuba ufite amakuru uyabika ahantu ariko utabyifashisha ngo usesengure ngo uyu munsi ikintu nakoze uyu munsi kubera iki nta gikuramo amakuru yamfasha kugira icyo ngeraho mu iterambere ryanjye riri imbere. So uyu munsi rero kuba ufite skills muri database bifite akamaro kanini. Harimo icyo bita job opportunity. Job opportunity means ushobora kuba database developer ahantu, ushobora kuba system administrator muri company runaka, cyangwa se nawe ubwawe wagira wakabyikorera nk'akazi ukajya ubikorera abandi bakaguha amafaranga. So urumva ko job opportunity ari ikintu kiri somehow open when you have skills on developing database. 2, business value. Business value kuvuga ngo niba ufite ubucuruzi ukora, kuba ufite skills muri database bibyongerera agaciro. Kubera iki? Icyambere, you have what you call automated manual work. Bya bintu wakoraga manuel bigira automated. Improve decision making using data. Decision making nimwe navugaga, ushobora gufata noneho icyemezo ariko ugendeye ku makuru yizewe, kuko ayo makuru n'uwo uyafite kandi uyafite muri database yawe. Ikindi nuko bigabanya amakosa, reduce the error and corruption. Amakosa ni yari navugaga mu kanya, aho ushobora kubandika ku mpapuro uyu munsi ibyo wanditse ejo ukongera ukabyandika, ugasanga na makuru ahora yisubiramo, kandi database icyo kintu irakirinda. Tuzabibona wenda mu zindi video ziri imbere. Power to build your system. Nukuvuga ngo ufite ubumenyi bwo kuba wakwikorera noneho system za nyazo kandi ziriho zishoboka kuba zakora ikinyuranyo ndetse zikaba zasubiza ibibazo biri kuri nosi. So you stop being just a user of the system, then you become a creator. Kuvuga ngo ngaha ubu umuntu himba noneho ukareka kuba umuyuza niba abantu noneho bakoresha ibyo abandi baba baragize barakoresheje. So data driven decision making. Database help people to analyze trends, track performance and can predict the outcome. Kuvuga ngo igikorwa cyose wifuza kuba wafatira decision ugifata ugendeye ku makuru yizewe. So simply people need database development skills to build their system. Abantu bakeneye ubumenyi kugira ngo bajye bakira amasysteme yabo, bareke kurirayinga cyangwa se kuryama ku bandi bafite ubwo bumenyi nawe ubwawe uyu munsi wabyikorera. Then create what you call digital solution. Ubona akazi ariho getting job, and then solve your problem and support digital transformation. Now reka noneho twikorere database yacu uyu munsi. Iyo ugiye gukora database rero turabi bukenere ibintu bibiri. Okay, turi bukenere example na application, an open application which you can use to create database.
but also it is a server because you can use it to access the databases. Database wa creatinze kuri machine yawe ushobora kwifashisha ukaba wagira gute waza accessing. Turi bukeneye MySQL nayo ni engine, ni database engine, turaza kwikenera cyo gukora ama database. Ikindi nuko turi buze gukoresha command prompt, ariko ibyo turi buje dukora muri command prompt n'ubundi birajya bita byisavinga muri server yacu, ndajya mbibereka nabyo ikintu ku kindi. Okay, so uyu munsi rero nkuko twabiganiriyeho tugiye kwinjira mu buryo none bwo kuriya database tuyikoreye twe ku bwacu dukoresheje command prompt ndetse turi bukoreshe na ZAMP. So biratsaba yuko tujya muri turafungure turi bufungure ZAMP yacu. Okay, then nitumara kwifungura urumva ZAMP ni ingi ni control panel, urayikandaho ZAMP control panel. Hanyuma ikindi turi buze gukenera command prompt. You can type also cmd in your search box, ariko ngenda yifita ngaha isenyikandaho. So yes, this is our cmd or command prompt, but we have also our ZAMP here. So ZAMP rero hano muko muri kuyibona ushobora kuyifashisha uyu munsi kuko ifitemo server bwayo. Iya Apache ni server igufasha kuba wa hostinga yaba ari website cyangwa database kuri machine yawe ukajya accessinga locally. Ikindi ni MySQL, which is an engine which is used to create database. Uyu munsi turakoresha MariaDB. So izi zonyine dukeneye uyu munsi kugira tugiye gukoreramo. Okay, now uburyo noneho ikora ni ubuhe? Uyu munsi nshobora gucreatinga database nkoresheje my PHP admin, ariko iri somehow slow. Niyo mpamvu uyu munsi ngewe ndi bubakorere ino tutorial nkoresheje command prompt, ariko nubundi yaba command prompt yaba ZAMP ibyo nkora byose muri bujye mubireba birajya bita byisavinga kuri server yacu. So ndumva rero twatangira gukora database yacu. Okay, so iyo ugiye gukora database rero nkuko muri bubona ngaha ndi bugende mbibabwira, bana nk'izi ni database dufite yo wafunguye ZAMP yawe, server yawe Apache iriho, bana ko locally I can access all the database which are on my server. Nkuko mubibona hari yitwa HomeDB, hari yitwa information, hari yitwa login, hari yitwa MySQL, hari yitwa performance schema, hari yitwa PHP MyAdmin, hari yitwa sample. Izose mubona ngaha ni database, ariko ngewe uyu munsi ndaza accessinga ankoresheje queries cyangwa se query muri magambo arambivuga structured query language, izo ndi bukoresha uyu munsi. So ndumva rero twatangira bafite imashini namwe muzifate kugira ngo tube tugira gute tujyana mu nota ku munota. Uyu munsi rero tugiye gucreatinga database, ariko database yacu turayikora dukoresheje queries. Uyu munsi wakakanya nko mubibona hangaha dufite directories cyangwa se ububiko, ariko ububiko turi muvona dufite hangaha zini za folders. Nibona ni za folders. Of course we have local disk C, which is now accessing a folder which is called Windows. Mukona ni local disk C, ukatujya muri Windows ukajya muri System32. Ariko iyi directory cyangwa se ububiko mubona dufite hangaha ntabwo adufasha gucreatinga database, kubera ko database ntabwo turi kubasha kuyaccessinga ubu ngubu tuvugana. Bivuze iki? Turahindura direction cyangwa se directory, tukora uko dushoboye tugere muri folder yitwa ZAMP. Turi ugiye gushakisha yitwa ZAMP, iyi dushakishe yitwa MySQL, dushakishe yitwa dushakishe indi yitwa bin, hanyuma hano tujye dukora login muri MySQL yacu. Okay, now ni gute rero wava muri iyi directory ukajya muri
muri iriya directory budufashe gucreatinga database. Remember, ibi byose ntabwo ibyo tugiye gukora byose, iyi ngiyi control panel yacu igomba kuba iri on. Iyi control panel yacu igomba kuri on, ukamenyesha sure ko MySQL iri on, iri activated ndetse ya starting ndetse ni Apache yacu. So iyo ushaka kuvanamo gusubira inyuma uva muri izi folder ushaka kujya muri folder ushaka iyo ari yose, ukoresha command yitwa cd, then ugashyiraho utudomo tubiri, cd double dot. Okay, muri kubona ko ino subfolder yitwa system32 ivuyemo. Okay, then we go back again, use cd, then you put double dot, tukongera ugashyiraho utudomo tubiri. Murabona noneho ko tugeze muri folder yacu yitwa c. Iyi c rero ni local host. Hanyuma noneho tugachanginga directory, cd bivuga change directory, tujya muri zamp ni folder ibibitse ya Apache yacu ndetse na SQL, then tukongera tukinjira muri folder yitwa MySQL, hanyuma tukinjira mu yindi folder yitwa bin. Okay, iyi rero iyi directory tugezemo muri kubona ko ino tuzi muri C, muri folder yitwa zamp, subfolder yitwa MySQL indi yitwa bin. Ni kuvuga ngo twahinduye directory twakoreragamo mbere, tugeze muri iyi ngiyi rero tugiye kwifashisha dukora iki, dukora database yacu. Bivuze iki? Nk'ubu ngubu mfunguye another folder here, ko mubibona hano mfite local disk C. Iyi local disk C niyo iyi ngiyi muri kubona aha ngaha, niyo iyi ngiyi. Bivuze ngo iyo yinjiyemo ukamanuka hasi hano handitse zamp, ubugeze rino folder yitwa zamp. Hanyuma ukanjira mu yindi folder muri izi ngizi, muri izindi za subfolder zitwa, none tugeze mu yitwa MySQL ngiyi, tukinjira mu yitwa bin. Mu yitwa bin ariyo iyi ngiyi muri kubona aha ngaha tugiye gukoreramo iki, amaquery yacu, sibyo? Nkuko mubibona rero directory turi kuvuga aha ngaha hano hejuru, ibi mubona muri command prompt yanjye hano hasi c zamp MySQL bin, mu buzima busanzwe ni ibi ngibi, ni iyi ngiyi. Ni kuvuga ngo ni izi directory muri kubona aha ngaha hejuru turi gukoreramo. We are accessing the bin subfolder which contain, as you can see, it contain different API files. So to log in now in our database MySQL, we use MySQL. Tugiye gukora login muri MySQL yacu, akarongo u, which is stand for username, then we write roots, then we use p as a password, akarongo p. Okay, then they ask me the password, but my password is empty. Then I just click on a enter button. So nkuko mubibona ngeze muri MariaDB, Maria database. So from here ndi muri server yacu, noneho ya server yacu nahoze mbabwira ariyo nafunguye nkoresheje Apache. Ubu noneho nyirimo, noneho ushobora kwibaza nti nyereka database mfite muri server yanjye cyangwa se muri server mu bubiko muri rusange mfite muri database. Nkanda command yitwa show databases, nkashyiraho semicolon. Iyi semicolon rero niyo yendinga buri statement wanditse iyo ugiye gucreatinga izi queries. Yibwira operating system uko bamaze kuraninga kwandika ibyo ukeneye ya statement yawe, hanyuma iyo ukanze kuri enter ikahita executinga command ubutanze. So iyo nanditse show database rero, show database is similar to show in capital letter. Uvuga ngo hano icyo nababwira nuko itari case sensitive. Niba nanditse izi keyword, hari ama keyword menshi turi bugende dukoresha nka show, create, select, insert. Izi ni keyword zikoreshwa mu queries, ariko hano ntabwo ari case sensitive. Insert ni kimwe na insert. Insert yanditse mu nyuguti nkuru na insert yanditse mu nyuguti ngufi ni niki, nta kibazo byateza muri iyo turi kwandika ama queries, kuko ntabwo biri case sensitive. So kwandika show database no kwandika n'ubundi mu nyuguti ntoya ni kimwe byose. Noneho iyo nanditse ino command nkakanda enter, system hita inyereka ama database yose ngize gute mfite muri server yanjye. Okay,
Okay, nshobora gukoresha imwe muri izi ngizi dusanzemo hano cyangwa se nkaba nagira gute, nkaba na creating yanjye. Then kandi tuvuge nk'urugero nshaka gukoresha nk'iyi ngiyi yitwa school.db cyangwa se yitwa sample. Hari keyword ikoreshwa ushaka accessinga database runaka, keyword yitwa use, ugashyiraho izina rya database, sibyo? Okay, hanyuma nkakanda enter. Muri kubona ko hano hari harimo MariaDB 8, ni ukuvuga ngo nta database yari selected, ariko ahangaha ihisiba 8 hisibamo hajyamo sample. Kubera iki? Kubera ko duhisemo use sample. Izi database dufitemo hano hose dusabye server yacu ko yaduha database imwe muri zo, tukaba ariyo tugira gute, tukaba ariyo dukoreramo. Bivuze iki? Ubu noneho dushobora kumanipulate ino database, tukaba twakoramo za operation database arizo bita CRUD bivuga create ni nko kwinsatinga, bivuga read, R ivuga read, U ivuga update, and D ikavuga delete. Okay, iyi ni CRUD mu magambo arambuye. So iyo wamaze guhitamo database rero nkuko mubibona, ushobora kuba wahitamo operation imwe muri izi ngizi ukaba wayikora automatically. Reka tubanze turebe wenda ngo iyi table yacu yitwa sample igizwe na ifitemo amatable angahe muri yo. Icyo gihe uravuga uti show again. Remember hano hejuru twakoresheje show mu nyuguti ntoya, reka dukoreshe show mu nyuguti nini, noneho urebe nabyo birashoboka. Show tables. Turashaka kureba ngo table zirimo hano ni zingahe. Urabona ko iyi database yacu yitwa sample iri empty. Ni ukuvuga ngo nta table n'imwe irimo. Bivuze iki? Dushaka kuyikoresha dushaka kugira gute, dushaka kwishyiramo table bwacu. Okay, ariko reka dusubire inyuma wenda, ubundi ndashaka kureba table dufitemo hariya irimo table dufitemo hariya irimo nako database dufite harimo amatable, then aba ariyo twifashisha. So MySQL nanditse MySQL nabi, MySQL andonye nkora login kuko nari mvuyemo. Nawe reka turebe show databases. Ndashaka kureba database hano muri zidufite irimo, reka wenda dukoresha iyi show school.db use. Ubwo turakoresha ya keyword yitwa use, no mu magambo mato use school-db. Turebe tuyikoreshe, noneho tubwire ngo twereke show tables. Turebe muri no database ngo harimo tables zingahe. Nayo iri empty, nta kintu kirimo. Reka dukoreshe use home.db. Murakona database hano nyihinduye home.db. Nawe reka turebe muri home.db ngo harimo tables zingahe. Show tables. Okay, muri home.db muri kubona ko harimo table yitwa users. Okay, ushobora kureba ama fields agize ino table ukoresheje keyword yitwa describe, ugashyizamo izina ry'iyo table yitwa users. Okay, ukahita ubona ko ifite ama field 1 2 3 4 5. Okay, so muri kubona yuko ahangaha ushobora no kureba noneho ngo ino table yacu yitwa users irimo izihe data. Use select keyword, select all, ukagana ukavuga all from, then ugashyiramo table yacu yitwa users, ugafunga ukoresheje semicolon. Uri kubona ko nayo iri empty. Okay, we can now delete one of these table. Ushobora no kuzisiba iyo ushaka gusiba table cyangwa se ushaka gusiba database yose muri rusange, ukoresha keyword yitwa drop is a keyword which is used to delete the entire table or database. If you need to delete one of these database, one of these tables, you can use drop. Okay, now let us see the tables. Let us see the databases. Then I put semicolon. I want to delete this database which is called the home. I need to drop database. Then I provide the name of the database which is home.db. Then I close the statement. Okay,
muri kubona ko one row is affected. Then if I see again show databases from my server, muri kubona ko ya database yitwa home ahangaha yagize gute yagiye, ariko hano ntaraohereza no query, muri kubona ko hano ya database yacu yari ihari. So ni gutya usiba database. Reka dusiba indi drop database nkoresheje capital letter, then ndashaka ko dusiba iyi ngiyi yitwa sample, ubwo ndayandika gutya sample kiriho semicolon, then nkande enter, urabona ko ibaye deleted. Okay, then show databases, muri kubona ko ya database yitwa sample nayo yagize gute yagiye. Okay, ubu ngubu tuvugana ahangaha muri kubona ko na database iri selected, kuko iyo turi gukoramo mu kanya yitwa sample nayo na home.db tumaze kuzisiba, niyo mpamvu mubona ko hano handitse none. Now iyo ushaka gukora database rero bigenda gute? We need now to create our own database. Tushaka gukora database yacu none. How do we create this? We use create keyword. Create database. Then we want it we need to manage our home. We need to manage our expenses. Okay? Home DB. Turashaka kujya tumenya ngo ibintu dukora umunsi ku munsi mu rugo tubibika hehe, eske expenses ingana na income. Okay? Then we click on it, enter. If you say show again, then you write the databases semicolon at the end. Uri kubona ko ino database tumaze creatinga igize gute ihise iza. Okay, I can delete again the database, then we call it home/db. Mwana ko I can delete it again. It is zero row is affected because we don't have the table inside the database. If I can ask the database, the server to show me the database again, the other database is gone. Now let's create a database now that we are going to use. We are going to use a database which is create database. Then let's call it Urugo rwacu. So we want to manage a database which is called Urugo rwacu. Muri kubibona, then let's see show databases semicolon. Okay, muri kubona ko the database which is called Urugo rwacu is down here, yabaye created. Now turashaka kwinjira muri no database yacu tukaya tuyikoramo umunsi ku munsi. How do we do this? We use now the name of our database which is called Urugo rwacu, then you put a semicolon at the end, then you hit enter. Muri kubona ko ihisizamo hano iyi database yacu izemo hano, bivuze ko tugiye kuyikoreramo noneho. Now iyi database yacu turifuza ko tuyikoreramo, we are going to use this database to create a table, to creating a tables inside our database. Ikindi nko nababwiye izi command turi gukora hanga ziri kwita zisaving yuzemo hano muri my PHP my admin ukarefreshinga, uhita ubona ko ya database tumaze creatinga n'ubundi yagize gute yagezemo hano. Dore ngiyi muri kwibona irimo hano, iri muri ya server yacu dufite hariya, ariko iri empty kubera ko tables are not there. We have not created the table yet, ariko muri kubona ko yamaze kugira gute the database already created. Muri kubona ko yagiye nk'umuzindo ko turi kwibona hano muri command prompt hano. It is the same also in the server. All the manipulation that we are doing here will remain also inside that. Now suppose we need to create a table inside this database. We use create table, then we provide for example the name of the table. Reka tuyite wenda income ni ukuvuga ngo ni amafaranga yinjira mu rugo. Okay, income, then we create of course the tables zigira ibyo bita fields. Ara tugiye gushyiraho amafield. Iyi income yacu izajya ibika, table yitwa income yacu izajya ibika yaye makuru.
open parentheses, then we start with the income ID. Income ID. Income ID ni ukuvuga ngo ni umubare. This is an integer, ni mpamvu data type tuzispecifyinga. Ikindi tuvuga ahangaha nuko twifuza ko iyi income yacu, income twinjije, amafaranga twinjije uyu munsi aturuka he, sibyo? Reka tuyigire primary key. We want this to be a primary key, ikaba na auto increment, sibyo? Iyi ni feed ya mbere. We need it to be a primary key. Primary key muri database ifasha iki? Primary key muri database igufasha kubika amakuru ndetse ikagufasha kubika amakuru adasa, avoiding icyo bita duplication. Primary key, niba navuze ngo primary key ndifuza ko ino source izajya iba revenue cyangwa se izajya iba salary, iyi ngiyi izahora ari salary, sibyo? Then income name cyangwa se income name. Income name ni ukuvuga ngo ni amafaranga yaturutse hehe, tuyisenda varchar kuko izaba ari text. Ushobora kuyahabwa n'inshuti ukahita wakandika izina rye, ushobora kuyahabwa n'umushahara wakoreye, sibyo? Then ugashyiramo size ni ukuvuga ngo iyo tuvuze 50 hariya, iyo field ni umubare wa characters itagomba kurenga 50. Ni ukuvuga ngo ino ni nka constraint, iyo tuyishyizemo tukavuga ngo varchar, ni ukuvuga ngo iyo field ntizajya ishobora kurenza characters 50. Characters ni ukuvuga ngo ni amazina yawe, text ziyagize, bikako na space ari text nako ari character, space nayo ni character, iyi ntizigomba kurenga 50. Then tukavuga tuti not null, kuvuga ngo wenda ntizajya iba empty, sibyo? Tugashyiraho akavirigire. Then income, hanyuma tukavuga tuti wenda tuvuge source of income. Source, what is source name? Wenda tuvuge yahawe n'umuntu, ni gift cyangwa iki, reka wenda tuyite nayo tuyihe size ya 50. Ayangaya hari igihe ishobora no kuba null. Okay, shobora kuyireka kuriya. Hanyuma ikindi ndumva ari ibyo ngibyo, reka wenda turekere ibyo. Income ID, source cyangwa se origin. Let us call this origin. Income origin. Then okay, income origin, reka tuvuge wenda date ya amafaranga yabonekeyeho, data type ni date. Then we close the statement. Once the statement is closed, we can put now a semicolon, sibyo? Ugakanda enter. Okay, ugakanda enter. Ukuvuga ngo iyi ni table yacu tumaze kugira gute creatinga. Table yitwa income, tumaze kuyicreatinga. Noneho dushobora kubaza database yacu ngo twereke tables irimo. Database turebwa ngo show tables, twereke tables twamaze gushyira mu database. Turi kuvuga ngo ni iyi ngiyi yitwa urugo rwacu. Okay, tuhita dukanda kuri okay. Twamara gukanda kuri okay, urabona ko income table yitwa income imaze kuba created. Kandi ibi ngibi ni kimwe n'aha ngaha ku rugo rwacu, nidukora refresh muri ya server yacu phpMyAdmin, ukaza hano uhita ubona ko ya table yitwa gute, yitwa income hano yabaye created nkuko mubibona ngiyi hano hasi, ndetse ukahita ubona ko na za field turi gucreatinga nazo zigize gute, ziri hehe, zirimo muri table yacu. Yego, hanyuma ikindi nuko noneho ngaho bigeze dushobora gushyiramo amadata. Okay, cyangwa se dushobora no gucreatinga indi table. Reka dukoreshe indi table yitwa create table, tuyite now expense. Then of course tuyifungure nayo tuyihe ama field. Kuvuga ngo turatangirana na expense ID nayo ni umubare. Expense ID nayo kandi iraba primary key. Buri table igomba kugira primary key kugira ngo ibike values ziri unique. Primary key then nayo tuyigire auto increment, ije yita yiba incremented automatically. Then dushyireho comma.
expense name, expense name, then expense name ni ibyo tuzandika, go data type yawe ni varika na ama characters, then we give it a size also, not null, because we needed to know why we are spending this money. Then we have expense name, then we have amount, okay, we have amount is an integer, of course it is an integer, not null also, okay, amount, then comma, then we end up with date, data type is date, okay, date we spent a specific amount, then we close our parentheses, we end the statement with a semicolon, okay. Muri kubona ko ni ngiyi ibaye created query, okay. Then let me ask my database to show me the tables. Database yitwa urugo rwacu, show me the tables, okay. Muri kubona ko za database zibaye zingahe? Ebyiri, okay. Muri kubona ko ziba zingahe? Ebyiri. Now iyo zimaze kuba ebyiri rero biba byaryoshye. Ubu tugiye gutangira noneho za operation zacu bita CRUD, ariyo create bivuga insert data, read bikavuga retrieval, update bikava modify, delete bikavuga remove. So we are going to use these tables, tugiye gukoresha izi tables tumaze creatinga, hanyuma dushyiremo data. Ubwo ni ukuvuga ngo tugiye gukoresha ya operation ya mbere yitwa create. We are going to insert the data into this database. So we need to see first of all, ugomba kubanza ukamenya ngo table ugiye gukoresha igizwe na field zingahe. Suppose we need to use expenses, turakoresha describe letters, describe this table which is called income. Reka dukorere muri yitwa income, tubanze turebe ngo ifite izihe fields. Nkuko mubibona ngaha ifite field imwe enye, iya mbere yitwa auto, ID, ya kabiri yitwa name, ya gatatu yitwa origin, ya kane yitwa data, okay, data. So iyo ugiye gushyiramo content muri cyangwa se data muri table yawe, dukoresha insert keyword, insert into what, kuko dufite table nyinshi ugomba guspecifyinga table ugiye kugira gute ugiye kwinjizamo. Nyuma dufite iyitwa income tukagira n'iyitwa expenses. Nyuma ugiye gushyiramo data ngaho ugomba guspecifyinga table ugiye gushyiramo izo data. So we are going to use income, insert into income. Hari uburyo bubiri bwo gushyira amakuru cyangwa se data muri database. Ya mbere niyo tugiye gukoresha, ni turangiza ndabereka n'iyindi. Ya mbere no kuvuga ngo insert into, ukavuga database ushaka gukoreramo yitwa income, hanyuma ugaspecifyinga amafield ayigize. Field ya mbere yitwa income ID, iya kabiri kitwa income name, iya gatatu kitwa income origin, iya kane ikitwa date, okay. Iyo umaze kuzispecifyinga noneho uzana icyo bita values ni ukuvuga ngo ni ibyo nifuza ko bijya muri ya table yanjye, sibyo. Income name, suppose I need salary, okay. Then income name ni money, suppose these are the money, then comma, income origin, this is mbene aya money amafaranga nabonye yavuye muri salary, okay. Then nabonye ryari, wenda today is the 16th 2026 February, then today we are 16, okay. Then we close our statement, okay. We close our statement, then we hit enter button. We are having an error, column count doesn't match the value at row 1. Twibagiwemo iki? So we have forgotten the first field, which is called ID. Maybe income ID, let's say 001, then money, salary, then okay. Now I think now we have it, okay. Now as you can see, now our salary is here, okay.
1 money salary. Okay, then let's select from the table. Let's select all from our table. Our table is called income, semicolon. You can see that it is still empty because this row was not affected. Why now? So let me put again, insert into income ID, income name, income origin, data. Okay, values. The first one is 001. Then we have income name, money, which is a varika uzandika muri turiya dukote tubiri. Then we have income origin, salary, let's say salary, yes. Then we have date, which is that 2026 in February. Today we are on 16th. Then I close my parentheses, then I put a semicolon. Yes, now you can see that one row is affected. This means one row is inserted in our table. Then we want to select all from our table, which is called the income. You put a semicolon to end the statement. You can see that now the first record is added into our database. Okay, then we can add multiple data. Ushobora gushyiramo data icyarimwe zikagiramo icyarimwe. Ubu bwa buryo bwa mbere ndi kubabwira gushyiramo amadata muri database, ariko ukifashisha kubanza guhighlightinga cyangwa se kubanza kwerekana field zigize table yawe, ariko iyo uzizi mu mutwe nta mpamvu yo kwandika ino statement. Iyo uzizi mu mutwe uraza ukikorera insert keyword, insert into income, sibyo? Iyo uzi ziriya fields ukuntu zikurikiranye uhita ushyiramo values. Iyo uzi ko field ya mbere ari income, ukamenya ko iya kabiri ari income name, ukamenya ko iya gatatu ari origin, iya kane ikaba ari date, uhita uzishyiramo rimwe utabashije kuguta umwanya kwandika uri guspecifyinga ngo income ni. Bivuze iki? I can just say 2 because I know that the first field is an integer. Ugomba kubuza, of course ugomba kubuzi data type za buri field ukamenya na data zigomba kujyamo. Income ukamenya na data byose ukabuzi ngo buri field igizwe na data type zingahe, kuko uribuka ko varika zandika muri hagati y'utu du quotes, single quote zigomba kwandika. So let's say that we gain also a gift from a friend. Then we want, for example, income origin. No, this is the money. This is the income name. Also, it is money, but origin, maybe this can be a gift. You can be given money. Then the date you specify the date 2026. So in that amafaranga nabonye, maybe nabonye in January 31st. Okay, when the gift in how when shooting amafaranga, sibyo? Then nkashyiramo kama kuko ndashaka gushyiramo values icyarimwe zikageramo rimwe. Uvuga ngo iyi ni value ya mbere iri bujye muri database, kizeho kama ngiye kuyitandukanya n'iyindi ngiye kwandika, sibyo? Gatatu 3 the gift is maybe the income is computer. Let me say computer, or let me say laptop can be an income. Unashaka kuyiguha ukayigurisha ukaba wabona iyo income nibishaka. Then origin sent by wenda by get. This is umuntu wenda guhaye gift. Then wayikoresha ushaka umenya n'abantu bakugira neza mu buzima busanzwe, ushaka kujya ba recordinga. Sent by, let me say sent by get. Then we have the date 2026 in February.
and then we put, maybe we go to this on the 10th February. So iyo ushaka gushyiramo n'indi ushobora gukomeza ushyiramo kama, ushyiramo akavigiri, ugakomeza ukandika n'ibindi, ariko iyo wumva wamaze kurangiza statement yawe uhita ushyiraho semicolon. Okay, as you can see, we are having 2 rows now which are inserted in our database. Select all to check. Select all from income. Select all from income. You can see that the 2 data are now saved in our database. Ibi muri kubona hanga kandi nibwo biri kwita bijya hehe muri ya table yacu hangaha muri localhost server yacu muri database twa urugo rwacu. Muri kubona ko amakuru turi gushyiramo hariya ari kwitagira gute, ari kwita yisavinga also muri server yacu. So that's it. Now updating. Suppose I need to update the second law. Ndashaka updatinga uno murongo wa kabiri. Okay, we use when you need to update. Okay, iriya twakoraga niyo bita create. Now retrieving, remember we can be able to retrieve or to see the data which are inside our database. Muri kubona ko turi kuzibona, you can see this is retrieval. You can see the data which are inside your database, and you can even use them. You can use them. So far, these are the data. We are having data, and if we can see them, we can see also this data inside our data. Muri kuzibona ko ziri hehe, ziri already muri server yacu. It means we can use them. We can retrieve the existing information from our database. Then now come what we call update key. We need now to update a bunch of data inside our database. Sibyo? Reka update ngwendo no murongo wa kabiri. We are going to update. We dukore tujye ku updatinga dukoresha update what? We are going to update the table. Table yacu yitwa gute? Yitwa income. Update the table which is called income. Then we set what? Set the income name. Income name. Sibyo? Income name nino field yanditsemo income nyine. Income name tugiye guhindura imwe muri yo tuyite reka turebe wenda ino field yitwa money. Urana ko money yisubiyemo kabiri, reka duhindura imwe wenda muri yo tuyite date. No, reka tuyite wenda food n'urugero. Sibyo? Icyo gihe dukoresha keyword yitwa where. Ino ni keyword cyangwa se where clause kugira ngo duspecifyinge ahantu dushaka guhindura. Very very important. Iyi where clause iri very very important kuko nk'urugero uyibagiwe ntuyikoresha muri ahangaha tugeze, iri jambo ryitwa food rihita rya affectinga ino field yose yitwa income. That's why it is very very essential to make sure that you are using the where clause properly. Iyi where clause properly ugomba kumenya ko igomba gukoreshwa. Nutayikoresha iri jambo ryose ugiye kwa updating rihita rya affect row yose. Sibyo? Ariko iyo yishyizemo nko nkavuga ngo where income id equal to 2, icyo gihe mbambwiye database yanjye ko nshaka guhindura umurongo wa kabiri wonyine. Ariko iyi where clause n'uyibagirwa uka-updatinga n'urugero, ino colonne yose izahita igira gute? Izahita iba updated n'iryo jambo wagize gute wanditse. Reka tubirebe wenda. Field yitwa food income name. Okay, sorry. Income, we want income name, food, where income id, where income id equal to 2. Okay, muri kubona yuko hano nari bagiye gushyiramo utu tuntu muko mubibona hano hejuru, utu tuntu twitwa single quote turi essential iri gukoresha ama characters.
Then let's see niba twakoze ibyo twagomba gukora. Select all from income, then we close our statement. Muri kubona ko iri jambo rya kabiri ryabaye gute, ryabaye affected kuko twarihinduye. Muri kubona ino niyo command twikoresheje, update income set income name. Income name ni ino colon cyangwa se ino field to food. Okay, ndeka noneho duse nk'abo mitinga dukuremo iri jambo ryawe ya close, murebe ngo biragenda gute, sibyo? Update the table is called the income. Okay, set we are going to insert to update the value. Turashaka guhindura income name tuyite house. Let's call this house rent, right? No, twibagirwe gukoresha iriya where close tuyihorere, mbese murebe ngo bigenda biti. Aha turayihoreye dukanze inda. Muri kubona ko bizi tubwira ngo 3 rows are affected. 3 rows are affected bivuze ngo ino rows yose wako twibagiwe where close idufasha gushyiramo condition y'ahantu dushaka kumodifyinga. Reka turebe none ngo bigenze bite. Select all from our table which is called income. Tufunge statement turebe. Muri kubona ko iyi query twashyize hano hejuru twohereje ya affecting ino table yose. Kubera iki? Kubera ko specifyinze where close cyangwa se condition y'ahantu dushaka kumodify. Niyo mpamvu muri kubona ko ino field yose isiba affected. Ni kuvuga ngo where close is very necessary when you are dealing with data. Ushobora kuzibeshya ugakoresha, kandi nta gikoreshwa muri update gusa, no muri delete irakoreshwa, kuko iyo utayispecifyinze muri delete ishobora kuba yasiba table yose cyangwa se igasiba n'ubundi siba table yose iyo utashyizemo where close. Reka twongere twa updating noneho. Update, then we are updating the table which is called income. We set the value we want now. Income name to equal to money. Okay, urumva iri jambo rya mbere tugiye where income id equal to 1, where income id equal to 1. Okay, muri kubona ko one row is affected. Reka turebe ko ira murongo wa mbere wabaye affected. From, select all from income. Okay, muri kubona ko bihindutse. Reka twa updating n'uyu wa nyuma, cyangwa se dushobora no kusiba. If you need to delete this row, we use select, we use delete keyword. Delete what? From income, the table, where we specify the row that we needed to delete, where income id equal to 3. Turashaka gusiba uno murongo aho id iri 3. Uyu murongo niwo dushaka gusiba muri database yacu. Kandi remember ibi turi gukora nkuko muri kwibona muri server yacu nabwo biri kwita bigira gute, bikwita byisavinga muri za update zose twagenda dukora ko ziri kugenda gute, zijya muri server. So command prompt rero iyo wamenye gukoresha amakweri birihuta par rapport yuko unari buze hano muri no server yanjye nkajya nkanda kuri edit nkategereza nakubita bisaba kurodinga, ugategereza ikarodinga, amara kurodinga ukajya ku murongo kundi, sibyo? Mu gihe iyo ushaka gukora ibintu byihuse ukoresha amakomande. Command ukuvuga ngo nohereza query gusa. Nk'iyi query iyo nyohereje nkakanda kuri enter, sibyo, ihita imbwira ngo one row is affected. Nasubira kureba nkasanga koko wa murongo namagize gute, na specifyinze wagize gute, wagiye delete, then select all from income. Muri kubona ko umurongo wa gatatu wagize gute, wagiye. Kandi ni kimwe no ko muri database yanjye hano iyo nje nkakora refresh gusa uyu murongo wa gatatu muhita mubona ko wagize gute, ko wagiye. Iyo ni delete key. So twabonye update, tubonye na delete. Muri kubona rero ko byoroshye nawe ubwawe wagira gute, wabyikorera. Uyu munsi nawe wicare ku mashini ukore database nk'iriya na creatinze, noneho nawe ubutaha uranakongera umunsi nakoresheje table mu gukora ziriya crude operation, nakoresheje table yitwa income, noneho nawe ukoreshe table yitwa expenses. Suppose reka turebe wenda
reka turebe table dufite muri database yacu SEO tables. Muri kubona ko dufitemo table ebyiri, ariko iyo tugakoremo ni iyi ngiyi yitwa income. Urabona nkanze select all from income, muri kubona yuko mbona ibirimo, ariko na selectinga all from expenses. Muri kubona yuko muri table yacu yitwa expenses nta kintu kiragira gute, kirajya mu select all from expense, nyanditse nabi. Hano amazina wakoreshejeho ni very case sensitive. Urabona ko naringizemo error kubera ko ino table yitwa expense nta irimo, hari sa nge nahakoresheje c. Impamvu iyo ugiye kwandika amatable name ubyandika neza kugira ngo hatazamo error nk'izi ngizi. Muri kubona ko iyi table yitwa expenses iri empty, nta data turashyiramo. Uyu ni umukoro mbahaye namwe ubwanyu muze kwicara mukore table nk'iyi nakoze, mugende mukora za manipulation, mushyiremo data, muza updating, mu deleting mo zimwe murebe kugira gute ko bikora. So izi nizo database operations nkuko mubibona. Izi ni uburyo twagiye dukoresha twa accessinga MySQL server. Twakoresheje ino command, then we used show command to check to see if the database are really in the server. Then we used create database to create a database name. You can create any, ushaka gukora iyo ushaka rwose. Choosing database yo gukoreramo, of course kubera ko ufite database nyinshi muri server yawe, ugomba guhitamo database ukayerekana ushaka gukoreramo, sibyo? Niba ushaka kuyikoreramo nkoresha use, nkashyiramo izina rya database. Okay, hanyuma hari uburyo bwo creating a table. Uburyo bwo creating a table ukoresha create table, ugashyiraho izina ryayo, then ugatanga amafield kuri buri table. So if you need to verify the table, mwabonye ko twakoresheje keyword yitwa describe, ugashyiraho izina rya table. Iyi command igufasha kubona table n'amatribute cyangwa se n'amafield. Let's say amafield fields zigize iyo table. Then we use insert keyword, insert into table name, then ukaba ugashyiramo values. Okay, you can add many records, ushaka gushyiramo record ushaka. Ikindi ugomba kwibuka ko ushaka kuzireba ukoresha select key, select all from the table. We have seen deleting. We use delete keyword from where, ukavuga table, hanyuma ugashyiramo where clause. Where clause irakoreshwa cyane kuko igufasha kuba wakwirinda gusiba data zose ziri muri table. Nk'urugero mvuze ngo muri kino table dufite hano hejuru yitwa income, katurebe select all from income. Ino ni table turi gukoresha ahangaha. Reka turebe ngo igizwe n'iki. Murabona amadata yagize. Iyo nanditse wenda tuvuge ino query yitwa delete from income, singire clause yawe ya clause nshyira muri yawe ya clause senyandika, nkavuga ngo delete from income, ahita afunga statement. Iyo nkanze hano data zose ziri muri table uhita nzisiba. Niyo mpamvu where clause ari very necessary, mugomba kuyimenya when it comes to update, when it comes to deleting, sibyo? Nk'ubu nongeye nkareba ino table yanjye yitwa select all from the table yitwa income, muri kubona yuko yabaye empty. Kubera iki? Kubera nasibye ariko ntakoresheje condition. Where clause ntabwo nayikoresheje ahangaha. Bivuze iki? Niba uri gusiba ariko making sure ko usibye wamenye ibyo ugiye gusiba. Nusiba utakoresheje ino where clause, uzasanga wisanze mu bibazo, usibe data zitari ngombwa muri database, none bibe ibibazo. Same also kuri update nayo igomba kujyana na where clause. No where clause kwanya ngo sebe no condition, kugira ngo wirinde kuba updatinga data zose ziri muri field imwe ukazijyanira rimwe ukashyiramo ikintu kikaffectinga byose. Ugomba kumenya ushobora kuyiwera clause wamenye kugira gute akamaro kayo kaba ariyo wifashisha. So izina tumaze gukora zose rero ni SQL queries, cyangwa se magambo arambuye bivuga structured query language, which is standard language which is used to store, ikoreshwa mu gustoringa, kumanipula, retrievinga information from the database. Yes, so SQL lets you access and manipulate the database. Igufasha kuba accessing ndetse ikaba na manipulatinga database. This means you can create database using PHP MyAdmin. Ushobora kuyikorera muri PHP MyAdmin. Hano ukabaza hano muri SQL query naho ushobora kuzandikamo, cyangwa se ukaba wakorera muri
muri command prompt byakorohera nibyo uzahitamo. So create DB with CMD is faster than graphic user interface. Of course hano ni muri graphic user interface aho ugenda ukora ikintu ku kindi, ariko kandi mwabonye ko bisaba kurodinga n'iki bisaba kurodinga rwose, sibyo? Iyo bisabye kurodinga rero mu gihe ahangaha ukora kweruka tugira gute uyihutisha. Niyo ni mpamvu iyo ukoresha command prompt ukora wihuta, nibyo bita CMD is somehow faster compared to graphic user interface aho ugenda uhitamo ngo data type n'iki ukagenda ubihitamo, sibyo? Biri somehow tayasama bitwara umwanya munini, ariko with CMD ewana ukora vuba cyane, sibyo? Ku buryo niba nanditse nka create nkashyiramo database nkashyiraho shop, iri bita bicreatinga direct automatically, bita bicreatinga database yitwa shop. Kumva ko byihuta, ndafite query yitwa create database ndekiramo bite birangiye. Mu gihe ninjye gukoresha uburyo bw'ino PHP my admin nzakanda kuri new, nimara kujya gukanda kuri new ntegereze nandika izina rya database nkande okay. Uko birodinga niki kwa kundi birodinga umuntu wakoresheje command prompt abayize gute aba yarangije gukora database. Muri browser rero nkuko mubibonye ukanda kufungura PHP my admin ukayikandaho ukajya kuri form ukayuza, amara kuyuzuza ukajya gute ukabanza submit. So biri hamwe gukoresha CMD command prompt birihuta par rapport yo kubakoresha graphic user interface. Okay, then what can SQL do? Twabibonye SQL can execute a query against the database. SQL can retrieve the information inside the database. SQL can insert the record. Twabibonye ibyo twashyiramo record ushaka kwifashisha mu updatinga. You can delete a record. You can create a new database. Okay, you can create tables, you can store procedures, you can view the database schema base, you can even set the permission within the database. Ibi nibyo byose wakwifashisha mu gukora database. So table structure bitwabiganiriyeho, select statement we talked about this, bitwabiganiriyeho nduma twabiganiriyeho ibingibi. Yes, where clause is not used, this statement is okay. Ikoreshwa muri delete na update, ugomba kuyibuka. Ikindi nuko muri kubona izi operators zishobora kuba zakoreshwa nazo uri guselectinga database. Insert statement twayiganiriyeho, insert data in specified columns. Okay, binabyo twabiganiriyeho. Multiple rows, uburyo ushaka gushyiramo rows icyarimwe muri database. Update twayiganiriyeho. Delete statement nayo twayivuzeho, ariko ugomba kwibuka yuko buri gihe iyi where clause igomba kuba cared on. Okay, iyi ni exercise mbahaye namwe ahantu mwicara ngaho muyikoreho, kore database yanyu, hanyuma nimara kuyikora mushyiremo imuyite library system. Nimara kuyita library system mushyiremo table yitwa books, murangiza mukora iki muzihe ano mafield, hanyuma muyishyiremo record, muzishyiremo record. Mumara kwishyiramo record mu manipulating ibyo bindi twakoze byose, you manipulate, you update, mu updating, mu deleting, mbese murebe bya bintu byose twagiye dukora mu byikorere namwe ubwanyu murebe ko hari ikintu mwafashe uyu munsi. So rero ndabashimiye mwese abo twabashije kubana, abo twabashije kujyana kuva ku munota wa mbere kugeza ubu ngubu. Mbasaba ku sharinga ino video kugira ngo n'abagenzi banyu bifuza kuba hari icyo bamenya kuri database nabo bagira icyo bamenya. Ikindi nuko mbasaba gukora subscription, dukeneye aba subscribers benshi kugira ngo natwe tumenye ko mudukurikira kandi mudukunda. Murakoze cyane, ndabashimiye, mugire umunsi mwiza.